Tugarutse tubaha ikaze mwese abari kumwe natwe, ngira ngo abakristo bose b'itorero rya ADEPR, tubahaye ikaze muri kino kiganiro, ariko tunaboneraho kubwira abakozi bose bakorera itorero rya ADEPR aho baherereye ngo umunsi w'umurimo ubamereye gute? Uwo munsi w'umurimo ubamereye gute? Aha tugarutse rero muri wa mwanya, ni ibiriho, ni ibivugwa, ni mu gisata cy'iyobokamana. Nitwa Nongera Bernard. Njye nitwa Bigirimana Rora. Rora, waramutse neza? Waramutse neza. Iyi tariki ni itariki ya mbere. Iyi tariki ni itariki ya mbere. Mpamvu ya Mungu. Akaba ariho abakozi Abakozi bose. Abakozi bose n'abakozi bo muri leta, n'abakozi b'itorero n'amadini muri rusange, ni abakozi bose. Umunsi w'umurimo rero, ibigo by'amashuri batanga konji kugira ngo bahurire ahantu bahekenye, basangire akantu, bavuge ido n'ido. Mbese aba ari umunsi w'ibyishimo ku bakozi. Umunsi w'ibyishimo ku bakozi. Ubwo babona off, bakabona icyo kurya, icyo kurya, bakabona icyo kunywa, ku munsi nyine umuntu wakoze umurimo yishimira yishimira. umurimo akora. Aho ngaho rwose. Ngira ngo rero muri kano kanya ntabwo turi buze kujya kure y'igisata cy'iyobokamana. Oya, ntabwo tuza kujya kure. Ndagira ngo tuze kwinjira mu gisata cy'iyobokamana, turebe uko byifashe mu bakozi bakorera itorero rya ADEPR. Rya ADEPR. Ese bihagaze gute? Byifashe bita kuri uyu munsi w'umurimo? Ese abashumba, abashumba b'indembo bungirije, abashumba b'amaparuwase, abakozi mu matorero hasi, harimo abafite diporome AD, ese barahembwe? Ariko se niba barahembwe, ko bataturabuye ngo batugurire akantu? Ngo bagera bate? Baba batugurira akantu. Bamwe bari kurira, bamwe baragira ati twakoreye benshi. Reka reka. Yabaye data. Abantu badukurikiye, nimutera agatebe. Nibatera agatebe, nibangiza bakiyegereza. Abakozi bose b'itorero rya ADEPR, rya ADEPR, aho bava bakagera, nibatera agatebe. Abantu bose bifuzaga akazi muri mu itorero rya ADEPR, nibatera agatebe. Nibatera agatebe, hanyuma bamenye imyanya babyiganira, bamenye n'uburyo bagomba kujya bayitwara. Nuko bihagaze. Iyo tuvuze ngo abakozi b'itorero rya ADEPR, buriya abakozi ntabwo bahera ku bashumba, abakozi bahera ku bazamu. Abazamu? Abazamu. Ariko uzi ko buriya n'abazamu Ni abakozi. nabo ari abakozi b'itorero. Abakozi. Abakozi ni abazamu, ni abashoferi, ni abaparanto ku matorero no ku maparuwase, ni abashumba b'amaparuwase, ni abashumba b'indembo, ni biro nyobozi, ni abo bakozi bose b'itorero rya Mbese ADEPR. ni umuntu wese urya ku rufaranga Ku rufaranga. ruturutse ku itorero. Ni abakozi b'umushinga uterwa inkunga na Compassion International. Ni abo bakozi bose, nibatera agatebe. Ariko buriya na ba bandi badufasha imirimo mu rugo ni abakozi. Ni abakozi. Aha. Ariko reka noneho twinjire, Twinjire. tugere mu bashumba, Mu bashumba. mu bakontabure, muri ba bandi nyine tubona mu itorero, bakora ku gafaranga ka buri kwezi, Ka buri kwezi. gakomotse ku itorero. Kandi noneho baba barahuye n'ibibazo bitandukanye, bagenda bikopesha agasukari kuri butike, ukwezi nigushira tuzishyura. Bagenda bavuga ati motari ngeza ku itorero njye kubungabunga umukumbi w'Imana, ukwezi nigushira nzaguha. Bariya bahamagara ba diregiteri na ba diregitirise ku bigo by'amashuri, mwihangane abana bacu mubakire, ukwezi nigushira tuzabakira, muri rusange. Aha hanyuma rero ndagira ngo turebe, Rora, ngira ngo hari abantu bari kugenda batwandikira kuri uno munsi w'umurimo. Batwandikiye, telefone yenda guturika. Bafite agahinda, bafite amarira atarigeze abaho. Ngira ngo dusanzwe tuza bukeye, Tuza bukeye. ariko uyu munsi tuzindukiye muri studio. Ariko urabona ukuntu twazindutse. Tuzindukiye muri studio. Twazindukiye muri studio Mu rwose. gihe abandi twagomba kujya kwizihiza umunsi w'akazi, Kwizihiza umunsi w'akazi, w'umurimo, umunsi w'umurimo, bitumye twebwe tuboneka hano tuboneka aha ngaha kubw'umwanya twemereye abantu bacu. Twemereye abantu bacu. Aha nibatera agatebe. Batera agatebe. Andika muti kagira inkuru. Kagira inkuru. Byifashe bite ku munsi w'umurimo ku bakozi b'itorero rya ADEPR? Na telefone n'abashumba, reka aho duhera. Barimo bararira. Abaki? Abashumba. Abashumba. Abakozi bakora umushinga uterwa inkunga na Compassion International. Hari abo twatelefonnye bari Rusizi, hari abo twatelefonnye bari mu Mutara, nabo hari abatutelefonnye barangije batwandikira no kuri WhatsApp, nabo bararira ayo kwarika. Ku bayobozi b'amatorero bahembwa, bararira ayo kwarika. Tugiye gutera agatebe aho ngaho rero, dusesengure, turebe ikibazo cyaba cyavutse, cyarijije abatari bake. Mu itorero rya ADEPR. Muri rusange. Muri rusange. Ngira ngo uyu mwanya bamwe bari batangiye gutonora inkoko. Abantu bamwe bahawe agashahara muri uku Bari kwezi bashyize ku batangiye gutegura neza uburyo ifi zigiye gukora. Bashyize kuri commande. Commande yabaye commande. Commande, inkoko y'umunsi. Ariko mu gihe bamwe bari guteguza commande z'inkoko, Commande, yes. abandi bakaba bari guteguza commande z'amafi, z'amafi, abandi bakaba bari guteguza amahoteli amahoteli akomeye akomeye bagiye gusohokanamo n'imiryango yabo bishimira umunsi w'umurimo. Umunsi w'umurimo. Abakozi ba ADEPR bo baboroze. Bose bari kurira. Iyo tuvuze ngo bose, ni ukuva ku muzamu ukageza hejuru iriya. Hejuru. N'abakozi ba Compassion, na ba bandi batera ibiraka muri Compassion, nabo bose bari kurira. Ariko ikibazo mfite cy'amatsiko, abakozi ba ADEPR bose ko bari kurira, n'umushumba ari kurira, cyangwa we yaba yarakabonye ku ruhande hakaba ari kurira? Iyo ni iyindi case. Ahubwo badukurikira. Ariko n'umushumba umushumba mukuru ni umukozi. Ariko ni umukozi, ni umukozi. Nawe ni umukozi Kuko w'itorero. ntabwo bamuhemba umushahara ngo reke nawo kugenera abandi imishahara. Ubwo nawe ntarabona akamesaje. Uriya wenda ntarakabona. Aha nimba rero byaba ari uko byifashe, ari uko byifashe, umuntu ushinzwe imari imari mu itorero rya ADEPR, aho yaba aherereye hose ku isi, natega amatwi yumve. Aho yaba aherereye mu gihugu cy'u Rwanda, niba ari muzima atarwaye, ariko ntabwo twamwifuriza kurwara, ni muzima, ni muzima. Yaba ababaje itorero, yababaje Imana. Abakozi. Yego. Kubera bagiye kwizihiza umunsi w'umurimo mu gihe abandi bishimye, bo bari kubabara muri rusange. Bamwe batangiye kubaza ngo bari kubabara bate? Ariko ntekereza ko bamwe mu badukurikiye b'abakozi b'abakozi bamaze kuba batwandikiramo comment hano, bakatubwira ati: "Kagira inkuru." Bakatubwira ati: "Muri kutuvugira ibintu neza." Twebwe amakuru tuba tuyafite y'indani. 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 Rora tangiza neza za message zimwe na zimwe twagiye twakira, abantu bagenda barushaho kuva mu ruhirahiro bumva ukuri. Ubundi twababwiye yuko nta handi hantu bazasanga amakuru. Ntaho. Ntaho. Abandi barababeshya. Ahandi barababeshya. Va ku giti dore umuntu. Dore umuntu, dore umuntu, va ku giti dore Va umuntu. ku giti dore umuntu. Yes, bihagaze gute rero? Ni ukuvuga ko ubundi reka duhere ku mishinga itegura inkunga na Compassion Internationale. Amafaranga Compassion Internationale iyashyira kuri banki ya Compassion ku itariki 17 za buri kwezi. Subiramo neza. Amafaranga yo guhemba abakozi, Compassion, umushinga uterwa inkunga na Compassion Internationale, iyashyira kuri konte ya Compassion ku itariki 17 za buri kwezi. Izo tariki 17 za buri kwezi. Noneho Compassion ikayataransifira, yashyira kuri konte ya ADEPR. Noneho ADEPR ikayataransifira, yashyira kuri konte z'abakozi. Ya. Hanyuma rero ndagira ngo menye, tariki 17 ntizari zagera? Zarageze. Habuze iki kugira ngo abakozi b'itorero rya ADEPR bajye mu byishimo, mu gihe abandi bagiye kujya mu byishimo bo bakaba bagiye kurira? Noneho ikindi, uri kumva ko harimo iminsi ingahe kuva ku itariki 17 kugeza ku itariki 24? Ubundi 23, 24, abakozi bose baterwa inkunga, uwo mushinga uterwa inkunga na Compassion Internationale, abakozi babo bose, ari abanyakabyizi, ari abapermanent, ari abatera ibiraka, bigera ku itariki 24 za buri kwezi, amafaranga yabo bayabonye. Imishinga yose. Imishinga yose. Imishinga yose. Imishinga yose. None 24. Tugeze ku itariki ya mbere, ku itariki y'umurimo y'ukundi kwezi. Y'ukundi kwezi, ubwo ni icyumweru. Amafaranga yabo yahagamye mu kirere. None se harya ubwo ngo abantu baceceke? Oya, ese twaceceka gute? Bashonje. Bashonje. Kwishimira mu marira. Oya, amadeni muri karitsiye babamereye nabi. Bisa na bya bindi umuntu agukubita urushyi cyangwa agakubita ikibando gishyushye, yarangiza akabwira ngo seka. Kubwira abantu ngo ntibajye kwishima kandi batarahembwa, bishimire ko bahembwa, bishimire ko bafite akazi kandi kandi batarahembwa, batarahembwa, bisa nko gukubita inkoni ishyushye ishyushye, umuntu ukamubwira ngo seka. Seka. Ntabwo Neza. birababaje, biteye n'agahinda. Biteye agahinda kenshi. Twakwibaza tuti: umukozi wa ADEPR ushinzwe imari n'ubukungu, ushinzwe guhemba abakozi, aho aherereye mu isi, aho aherereye mu gihugu cy'u Rwanda, niba atwumva, abakozi ba ADEPR bagiye kwishimira umunsi w'umurimo ko bahembwa neza. Ariko bababaye. Ahubwo ongera ugira uti nimba yaba ari mu Rwanda, niba yaba ari mu Rwanda, nimba yaba ari hanze y'u Rwanda, natubwire amakuru yangezeho nayo ko ashobora kuba atari hano mu Rwanda. Atari hano mu Rwanda. Ariko impungenge zihari, turibaza ngo nimba atari mu Rwanda, ariko akaba ari umukozi w'itorero, W'itorero. akaba acunze imari y'itorero, Y'itorero. uwo mutungo yarawimukanye? Ese ikindi, aho aherereye hose, ikoranabuhanga ko mu Rwanda riri hejuru, amayinite, za WiFi, za Mango, Interineti. Interineti ni full tank. Ese ntabwo yatransfera agahemba abo bakozi, akabashyira muri système, bakajya guhekenya agakoko, agafi? None se nta bandi bakoranaga nawe baba barasigaye muri uwo mwanya bacunze izamu? Mudukure mu ruhirahiro. Oya, badukure mu ruhirahiro. Mudukure mu ruhirahiro. Ahubwo se nibongere batubwire, barabambuye yamaye nka data. Akuze ukuntu, reka nkubwire wana, wari uzi ko mu minsi yashize habonetse abakozi bazahembwa bageze mu ijoro? Bagize bate? Bazahembwa bageze mu ijoro. Ntabwo wabyumvishe se? Ariko hari ibintu ndi kwibaza, Rora. Hari ibintu ndi kwibaza. Bitwa abakorerabushake. Ariko bo kuki badakorera ubushake? Kandi byatangiye. Ariko ubwo bushake bo ko batabugira? Kandi byatangiye. Rwose wabwirwa n'iki ko batajya gukorera ubushake? Usanga ariyo mpamvu babakije se. None se gute bakababwira ko ari abakozi bate? Yo, ha? Ubwo uri kumva nyine bagiye gukora ubushake nk'uko n'abandi bakorera ubushake. Ubwo bo ni ukuvuga ngo ntabwo bari bwizihize umunsi w'umurimo. Barawizihiza. Si umuntu utagira akazi erega, iyo ukora ubushake nta kazi uba ufite, uba uri umuterankunga, uba uri umuntu nta bihano bigomba kugufatirwa kuko wakererewe mu kazi. Mbese iyo umuntu ari umukorerabushake, nta bihano akora, ntabwo wajya kubwira umuntu Akora uko abyumva. Umuntu waguhaye umuganda, nta bihano wamushyiraho. Nta bihano wamushyiraho. Ariko kuguha umuganda, Ariko kuguha umuganda, nta bihano. Ariko aguhagarariye ahantu. Rero Hanyuma se ubu ngubu bano bakozi bagenzi bacu, ubu ngubu bagiye kwizihiza umunsi w'umurimo batarabona message? Ntabwo basetse aha, nta byishimo namba wahasanga. Aha nta byishimo. Habe na bitoya. Ahubwo ongera wibaze ikibazo. Ikibazo. Turimo turibaza, hari agafaranga bategeze baha abantu. Urabyibuka? Ndakibutse. Birashoboka ko baba bari kugira ngo bakunganire aka ngako, babahereza akabyibushye. Waho byaba ari sawa. Ntibyashoboka? Aho byashoboka, kubera mu kwa 12 abakorerabushake bose mu itorero rya Pantekote mu Rwanda, ADEPR, babo bumvishe inkuru nziza. Bumva inkuru nziza iturutse ku mukoresha wabo mukuru yuko bazabagenera umunsi mukuru wa Noheli na Bonani. Birangira amaso aheze mu kirere. Na n'uyu munsi ntako babonye. Ntako babonye. None se tuvuga ko bari kubahemba mu bakorerabushake, ariko bagiye kongeraho gutubura ku munsi w'umurimo wahembwaga 500, agahembwa 600? Birashoboka ko bamukubita n'akamiliyoni. Ahubwo ikibabaje ni uko n'ayo make batari kuyabona, bakabura ihene, bakabura n'ibiziko. N'ibiziko byayo. Ayo mu kwa 12 pyo, bakuyeho n'aya ngaya se. Reka nkubwire, ADEPR nicyo kigo cyonyine, nicyo kigo cyonyine cyicishije abantu inzara ku munsi w'umurimo, w'umurimo, abandi barahembwa. Ariko uyu mudayimoni, uyu muzimu, iyi satani yaturutse hehe ibabaza abantu mbene aka kageni, abantu bakajya ku munsi w'umurimo barakoze, baratanze igihe cyabo, abandi bishimye banezerewe, abandi bakagera ku itariki y'umurimo bahembwa hagati ya 23 na 24, bikaba bigeze ku itariki ya 1 y'ukwa gatanu nta message barabona? Bashumba ba ADEPR, musenge. Musenge. Bahanuzi muri ADEPR, mwongere ibe musenge. Regional, musenge. Ni musenge, kuko ibintu bikomeje kugenda birushaho kugora. Abadiyakoni, musenge. Iyi faranga rikomeje kuba ifaranga. Ifaranga muri ADEPR ryavugije ubuhuhu. Ariko aba badayimoni bagera ku ifaranga bakicara cyane, bikamera nka super glue, buriya baturutse Ubundi ku munsi w'umurimo, ku munsi mukuru w'umurimo, ku munsi mukuru w'umurimo, kirazira kikaziririzwa kuba umukozi yajya mu munsi mukuru w'umurimo Ababaye. atarahabwa agafaranga. Agafaranga kiwe, kuko birababaje, biteye n'agahinda Mana Nyagasani. ku munsi w'umurimo. Ibi ngibi njye mbifata ko dayimoni yinjiye, ajya mu mafaranga arasahura. Ajya mu Mwuka Wera, arasahura, kuko buriya hari igihe n'Umwuka Wera agucira irenga, ahubwo ati: "Bari abantu nta kantu bafite kandi bakeneye kurya Ahubwo umunsi reka mukuru." Reka nkukure mu rujijo n'abadukurikiye. Njyewe nk'umwigisha w'ijambo ry'Imana, iyo nakoraga ibiterane, mu ikofi mfitemo 20,000 byanjye bya réserve, itike nayikatishije, navugaga ubutumwa neza nta mususu. Amavuta araza. Amavuta aramanuka, bamperekeza batamperekeza. Ibyo ntibibareba, ibyo Itike ntibibareba. yanjye ndayifitiye. N'abakozi rero b'umurimo, iyo ku itariki 23, 24 bigeze batarabona message, batangira guhangayika, batangira gusuhuza umutima. Ariyo mpamvu duhwituye abashinzwe imari. Abashinzwe imari. Abashinzwe imari. Abashinzwe imari n'ubukungu. Ariko nkibaza ngo ni abashinzwe imari ubu barangaye, cyangwa ni ababayoboye baba barababwiye ngo nimubarangarane? Ntabwo Buriya mbyumva. Buriya hari abantu haboneka n'utuntu n'utundi. Bashobora kuba reka no kwibeshya bibaho. No kwibeshya bibaho muri système. Ariko se umuntu akibeshya ntamenye ko saa yita araza kurya? Aha reka twitarukire. Reka twitarukire. Reka twitarukire. Yego. Dukomeze tugende. Andika muti "Kagira inkuru". Kagira inkuru. Tuzaniye inkuru uyu munsi. Kagira inkuru. Tuzanye inkuru ziremereye gusa. Ziremereye. Ziremereye gusa. Ahaha. Twagiye rora. Twagiye. Ni ukuvuga ko indi nkuru yindi ikurikiyeho, waba wabimenye se? Waba wamenye iyi nkuru? Amakuru agishyushye. Amakuru agishyushye. Ahubwo kagira inkuru. Ni ukuvuga ko abakorerabushake Abakorera abakorerabushake ariko barago Abakorerabushake. Reka tubanze tubwire abantu badukurikiye. Reka tubwire abantu badukurikiye. Mutari mwuzuza fomu y'uko muri abakorerabushake. Uzi ibyabaye se? Abakorerabushake. Oh, muri ADEPR hasohotse fomu y'umuntu ugomba kuyobora itorero, uko agomba kuba ahagaze. Barimo buzuza, ntabwo nabona uko nkakoherereza kuko bari kuzuza muri système, noneho bagahita ukanda kuri link, kagahita kazamuka kuri paruwasi. Ni ukuvuga ngo ni link wuzuza. Ni link wuzuzamo. Ako kanya direct. Akantu kantangaje rero muri iyi fomu iri imbere yanjye, urabona ko ndi kuyisoma, haravuga ngo ese ngo uremera kuzahabwa itorero ngo ukorere ubushake? Ntabyo nemera. Ntabyo nemera, njye ntabyo nemera. Wowe urabintoza se ukorera amafaranga? Wabanje ukambwira ko nawe ukorera itorero ukorera ubushake. Umva iyo ngingo: uremera kuzakorera itorero ukorera ubushake? Ariko hari uwaciye umugani. Yego cyangwa oya? Reka nkubwire rura, tutararenga, ngo hari uwaciye umugani aravuga ngo urukwavu rukuze rugira gute? Konka abana. Nuko uyu arahembwa, ariko ari kugusinyisha ngo emera ko Emera, unabisinyire. Uzahembwa ugeze mu ijoro. Ariko itondere ikintu kibisinya, ikintu wasinyiye. Ego komana. Ariko hano hantu reka tubakure mu rujijo. Abantu bose bari kuzuza ifomu, ngiye kubagira inama itari agakecuru. Bose nibandike ijambo rivuga ngo yego, tuzakorera ubushake. Ahaha, ibintu birimo amafaranga ntabwo ubizi. Bose kuri iyo ngingo banditse ngo yego, tuzakorera ubushake. Hanyuma bazahembwa bageze mu ijoro. Ejo bizagende gute? Bazahembwa bageze mu ijoro. Bazafura umwambaro bate? Iyo, Imana izabacira inzira. Bazagura inkweto bate? Imana izabacira inzira. Abana bazige bate? Izababera igitambo. Mituweli izaze gute? Imana izazitanga. Ko bahora mu murimo w'Imana. Aho ngaho niho Bizaturuka ruzingiye. he? Aho mu Mana. Reka nkubwire, ushaka ngo gutera ikirezi agira gute? Arakibanza. Niba ushatse gusinyisha abantu ko bagomba gukora ubushake, nawe abanza ubereke urugero. Urugero. Tubwire ngo njye simpembwa, nkorera ubushake. Bavandimwe, bene data, Data. mwaza tugafatanya. Tugava. Ariko ntabwo uzanyumvisha ibintu nawe udakora. Ariko kumva bitababaje? Winsinyisha gute ariko bundi? Iyi fomu Ariko iri gusirikira mu gihugu cyose, mu maparuwase yose. Simbizi, ariko ni njye nivugaga, simbizi nimba abandi nabo babyumva nkanjye. Njye ntabwo nakorera ubushake, reka reka, dore nzamuye ukuboko. Erega reka nkubwire, n'Imana tuyikora tudakorera ubushake, ahubwo tuyikora tuvuga ngo tuzahembwa. Tuzahembwa. Niba abantu bakiri muri ibyo kigali, mbakura inzira ku murimo. Ni ukuri kw'Imana. N'Imana tuyikorera kuko tuzi ko hari ibihembo. Hari ibihembo. Ngo ndetse byinshi. Byinshi. Rero reka nkubwire, niba turi no mu murimo w'Imana, Umurimo w'Imana, aba bantu bakorera agafaranga ntibareke kutujijisha. Bareke kutujijisha. Ngo bashyiremo ibice bibiri. Ibice bibiri. Igice kimwe cyitwa igihembwa, ikindi gisinyire ko kizagira gute? Kimwe kirasinyira kontara, ikindi gisinyire. Batinyire ko kizahembwa kigeze mu ijoro, kigeze mu ijoro, kandi bose bari gukorera umugabo umwe. Reka nkubwire, aha byateza ibibazo, bizateza Kuri ibibazo. iyi fomu rero barimo buzuza ngo ese ngo wize ngo ishuri ryigisha iby'iyobokamana ngo ahantu hemewe. Ahatemewe ni he? He, ubwo abahatemewe ni ya mashuri ya ADEPR yashyizeho yose yavuyeho. Ngo uzuza kuri iyi fomu ngo niba ngo warashoje kwiga post graduate, yego cyangwa oya. Uzuza niba uri ingaragu cyangwa uri umusore. Akuzuza. Akuzuza. Yego, Uzuza niba yego cyangwa cyangwa oya. we ndi ingaragu cyangwa ndi Uzuza niba uri umupasitori, umwarimu cyangwa umudiyakoni cyangwa umukristo usanzwe. Aho ngaho nyine. Ukuzuza. Ukuzuza yego cyangwa oya. Yego. Aho ngaho. Uzuza niba ni byinshi, ni byinshi, ntabwo twabirondora. Ukagenda wuzuza. Ukagenda wuzuza. Wenda ibindi byo reka mbyemere, ariko iyi ngingo yo kuvuga ngo emera ko uzakorera itorero ku bushake, ku bushake, ubundi ubisinyire, ndabasezeye. Ahubwo andi makuru dufite rero yatugezeho ku muhanda, mu gihe itorero rya Pantekote mu Rwanda ADEPR ririmo rishyira abakozi bujuje ibisabwa mu matorero, umuntu uzahabwa itorero ni umushumba n'uwungirije bujuje ibisabwa. Bujuje ibisabwa. Babyumve neza. Noneho urwandiko rwo ku karere rw'imikoranire ruzahabwa umushumba w'itorero full tank. Noneho bano bakorerabushake bari kuzuza fomu bazajya kuyobora insengero zifunze. Ngo iki? Bazajya guhagararira kuyobora insengero zifunze. Ubwo umeze nk'umuntu babwiye ngo urajya guhahira ku iduka rikinze. Urugero kugira ngo abakristo babibone neza, urabona itorero rya Katabaro ryavuyeho, rirafunze. Yego. Wacuruza muri botike ifunze se? Wacuruza muri botike ifunze se? Nyine mbwira ko- Itorero rya Rubonobono ngo no kuri iyo nyungu yazo. rirafunze. Yego. Abakorerabushake bazabohereza guhagararira ibyo bikorwa remezo bya ADEPR kuri urwo rusengero rufunze. Kubera Mbese bazaba ari abakozi b'itorero ariko bari hanze. Bari hanze. Badafite itorero. Badafite itorero. Riri official. Riri official. Yes. Ni ukuvuga ngo harimo bamwe bagiye bimurirwa ku yandi matorero. Ni ukuvuga ngo bo bazajya bagenda bitirirwe ko ari abayobozi babo baho ariko badafite urusengero rwabo. Badafite urusengero. N'ibihangane. N'ibihangane. Ibyo ni bya bindi bavuga ngo baracyari mu butayu, abo bazaba bakiri mu butayu. Imana izababakuramo. Ariko abo nibo bafite akazi kenshi. Nibo bafite akazi kenshi. Kuko bafite akazi ko guharanira ko urusengero rwabo ruzakingurirwa, ruzakingurirwa, ruzuzuza ibisabwa, Oya. kandi bakagira akazi ko gukomeza kubungabunga intama intama zaturutse aho ziri. ngaho. Ahaha. Ah. Aba nibo rero bari bakwiye guhembwa menshi. Itorero rimwe mu murenge. Ahubwo dore ibi bintu ntibabihindure. Uyu mupasitori wemewe uhembwa ntajya kuyobora amatorero afunze, amatorero afunze, kuko niho hazaba akazi kenshi. Niho hazaba akazi kenshi. Uyu nguyu udahembwa w'ubushake bamushyire ku rusengero Rufunguye. rwujuje ibisabwa, rutazamusiteresa, rutazamusiteresa. Izi stress bazishyire ku uhembwa. Kuhembwa. Kuki bafata ibintu bakabicurika? Ariko mana. Ikibazo. Birababaje. Iki ni ikibazo gikomeye. Birababaje, ariko buriya abadukurikiye babyandika muri comment. Hanyuma rero tugera ku musozo. Tugera ku musozi, kugira ngo tujye kuvumba. Kujya kuvumba. Umunsi mukuru wabaye. Ariko ubu nta muntu wari watwandikira ko yabonye aka message ngo Aba bantu dutumikira buriya bagiye guhekenya bonyine. Ntabwo babona ko munsi hari nimero Ari zacu za umunsi telefone. w'umurimo, munsi aho ngaho ntibabona nimero zacu koko? Ubu murya umunsi w'umurimo neza, ariko abadeperi bo babambuye. Abadeperi babambuye. Babakije Reka da. ahubwo tubwire abo muri EPR baturebe. Ariko ngo ntabwo babambuye, ngo ahubwo babaye basubitse itariki, nibategereze ibihanganye, wasanga yese azaza bagahembwa. Bazahembwa mu kiriya cyumweru. Itariki iri imbere. Itariki iri imbere. Matunda ayiko mbere. Mwebwe mudukurikiye mutarahembwa, abakozi ba ADEPR, ni mwe mwihangane mukore kuri ayo mwazigamye, niba na ngombwa mushaka umuntu ubaguriza kugira ngo mutegure iminsi mikuru. Ahubwo ikibazo cy'amatsiko: ese bazategurirwa undi munsi w'umurimo nk'abakozi ba ADEPR batizihije uwo munsi, cyangwa birangiye bihuriyemo? Rega buri gihe cyose iyo umuntu yahembwe yakwigura icyo ashaka. Oya. Ushobora kukigura ariko utahawe konje. Utahawe konje. Wari uzi ko umunsi w'ikirori aba ari uw'ikirori? Hari ifoto. Reka tumenye ko ADEPR ari itorero rifite imbaraga. Nta foto nta cyabaye. Nyine nta foto nta cyabaye, ariko ni itorero rifite imbaraga. Zahe? Niba batahembwe Nta mbaraga mbonyemo. Gute bagira imbaraga, ibindi bigo bitoya bigahemba abakozi? Wabwirwa n'iki se niba umushumba mukuru w'itorero rya Pentekote mu Rwanda, ADEPR, bose, abakozi bose atazabahamagara bagahurira kuri Dove Hotel bagahekenya? Kuri tariki ya kangahe? Itazwi. Iri nyuma y'umunsi wo kwizihiza ibirori by'umunsi w'umurimo. Akabahamagaza bose: "Abakozi bacu mwese, muze duhure kuri Dove Hotel, duhekenye, twizihize umunsi." Ariko bizaba bitandukanye n'itariki bagomba kwishimiramo ku rwego rw'isi. Kuri rwego rw'isi. None se? Ariko mu gihe umukoresha wawe agusabye imbabazi, nawe uramwumva. Ariko ubundi reka nkubaze. Yes. Reka nkubaze. Nimba uzi ko bavuga ngo uyu ni umunsi wo ku rwego rw'isi, kubera iki wambwira ngo uzabategurira undi munsi wawe? Ubu bivuze ngo abo ngabo ntabwo bari ku iyi si. Ese ubundi ikibazo Baba bari ku cyavutse isi yabo. Tugere ku musozo. Ikibazo cyavutse cyatuma badahembwa ni amafaranga yabuze. Habonetse akanyamasyo karaza karayatwara. Banke bayitoboye. Banki bazitoboye. Oya, ikibazo cyavutsemo Ni ikihe? Umukoresha wabo ushinzwe imari n'ubukungu yararwaye, yagiye kwivuza. Oya, we niyo yarwara. Ese nubwo yarwara, Niyo imirimo yarwara, y'itorero umutungo yahagarara. w'itorero aba ari uw'itorero. Aba ari ugihari. uw'itorero, utandukanye n'umutungo w'umuntu ku giti cye. Ya haba hari perezida n'umwungiriza. Ikibazo cyavutsemo gituma abakozi ba ADEPR bose bababara ubu ni ikihe? Ibaze Ku munsi kubabaza w'umurimo. abakirisitu, ukababaza abapasitori, ukababaza abakozi bose mu Rwanda bakora itorero rya ADEPR. Oya, birambabaje. Aya ni amarira ari mu turere twose. Aya ndababaye, ndababaye, ngiye numva uburemere bwabyo, ndababaye, ndashoshe, ndashoshe. Reka nkubwire. Ntarire mu kiganiro. Njyewe ndanatashye. Ngewe ndatashye Uyu rwose. mwanya Ndababaye. mise mbona Ndatashye, ndababaye mise mbona rwose. rora. Bye. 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 Bye bye.